ndabasuhuje cyane mwese bakunzi ba Hot 250 TV wacu yizewe bakunzi banjye by'umwihariko mbaye ikaze mu gikoni cya none mu gikoni cya none abantu duherukana twatetse imizuzu cyangwa se imishaba banana plantain tubiteka mu buryo bwa mbere uyu munsi naye nayo bemereye ko tuzayiteka mu bundi buryo cyangwa se uburyo bwa kabiri watekamo imizuzu tuzareba n'ibindi byinshi Uyu munsi rero mu kiganiro cya none tugiye kurebera hamwe uburyo wateka imishaba cyangwa se imizuzu iri kumwe n'inyama. Inyama zirimo imizuzu. Mbahaye ikaze mu kiganiro cya none. Yeah. Uyu munsi rero mu gutegura inyama zirimo imizuzu turakenera inyama by'umwihariko nyine. Ubwo ni ryo funguro ribanza. Inyama izi ngizi ni imvange. Ubonye ni roti wayikoresha nta kibazo zaba izi nka izi hene izi nkoko biraterwa n'ubwoko bw'inyama ukunda turakenera rero ibirungo byo kuza gushyira muri izi nyama zirimo imizuzu harimo inyanya zihiye neza inyanya nziza zimeze neza turaza gukenera kandi tomato paste cyangwa se sauce tomate iyi ni ubwoko bwa salisa ariko ushobora gukoresha sauce tomate ushobora gukoresha melissa n'izindi zitandukanye ntarondora amazina ubwo ba nyirazo bazanshaye kugira ngo njye mbarangira inyanya nziza wakoresha ziseye turakenera poireau poireau n'ibibabi byazo nk'uko mubibona biba byiza cyane iyo ukoreshejemo poireau kuko zihumura neza muri rya funguro tugiye guteka poireau ntiyaburamo murabizi ko nzikunda mu mafunguro atandukanye bitewe n'akamaro kazo izi green pepper ni nziza cyane Ntabwo ari ibirungo byinshi kine dukenera ni igitunguru gitukura nacyo ndaza kukibereka ndetse dukenere ni imizuzu imizuzu cyangwa se imishaba twanyujije mu mavuta twamaze guteka bufiriti urabona ko ntabwo bigoranye kugira ngo utegure iri funguro rya none bari no kukibutsa ko kugira umusatsi mwiza cyangwa se kugira ibisuko bisa neza waba wa musatsi udefirije cyangwa se umusatsi naturel koresha Sontax. Sontax ni vitamine y'umusatsi kugira ngo umusatsi wawe umere neza cyane. Hanyuma bigendana n'amavuta yayo yitwa Shazane. Shazane rero ni amavuta y'umusatsi usiga mu musatsi neza, ugasiga mu musatsi waba ari wa natirere byaba ari ibisuko cyangwa se wa musatsi udefirije, ukagira umusatsi mwiza kandi umusatsi udafite imvuvu, umusatsi wirabura cyangwa se w'umukara, nta zindi produkt ukoresheje, umusatsi ubyibushye ku mutwe kandi ukabona ko ari na mwinshi ndetse ukaba muremure. Bagabo namwe no mwifuza gutereka umusatsi wenda wazanye uruhara imvura gihe yakoresha Sontax ndetse na Shazan ababyeyi mushaka guterekera imisatsi y'abana banyu mukoreshe Sontax ndetse na Shazan ni amavuta meza cyane ni vitamine nziza cyane wakoresha ukagira umusatsi mwiza kandi utiriwe wigora uvuga ngo ndafura mu mutwe buri munsi wa yakoresheje Sontax uyisiga ku musatsi awutereye ugira umusatsi mwiza cyane mu gikoni rero ntiyo tugiye kwerekeza kugira ngo dukomeze ikiganiro cyanone mu gikoni rero twagezeyo akaba kita kamami mu gikoni muragakoresha bibuze kugakenera mu ifunguro rya none dufite isafuriya isafuriya nta kintu kirimo icyo dukora ni ugufata za nyama tuzishyire mu isafuriya isafuriya itagize ikintu kirimo nababwiye ngo turaza gukenera n'akamamiyo ku buryo zikwirwamo ndiba neza y'isafuriya turakurikizaho gushyiramo amazi amazi asanzwe nyine amazi atatetse ku buryo ubona ko za nyama zirengeye ariko nawe menshi turashaka ari buze kubyara isosi nkeya hanyuma turacana yego dushyiremo n'umunyu hano dufite umunyu turashyiramo umunyu mukeya wo gutogosanya n'izi nyama yego hanyuma rero dupfundikire dutegereze za nyama zishye tugiye kureba uburyo za nyama zimeze urabona ko umufa wacu uri kugenda umera neza urabona ko ku ruhande yaba indi bituma isosi iryoha biri kugenda bizaho inyama zacu zabize icyo zisigaje ni ugushya turategereza iminota mike kugira ngo za nyama zishye hanyuma dukomeze na gahunda zacu mu gikoni rero mu gihe utegereje ko za nyama zishya turaba dutegura ibirungo cyangwa se mise en place y'ibirungo turi buze gukoresha muri iyi video cyangwa se turi buze gukoresha muri iri funguro rya none cya gitunguru nakibabwiye igitunguru nacyo turagikenera muri iri funguro ni nayo mpamvu aricyo ngiye guheraho nkata ugenda ukata duto duto nyine igitunguru ukagikatamo duto duto kugira ngo ifunguro ryacu rize kuba rimeze neza cyane riryoshye
uretse ko biraterwa nuko ukunda igitunguru ushobora kuba wenda mu guteka inyama ukunda igitunguru akasa ari kinini nta kibazo rwose wagikata ari kinini cyangwa se ukagukunda igitunguru gikasa ari gito byose biremewe utagikata mu buryo usanzwe ugikatamo. Igitunguru tumaze kugikata turagishyira ku gasahani mwabonye ko nagiye nkata ku buryo cyiza kuba ari gito turashyira ku gasahani ka cyonyine. Ni byiza ko ushyiramo igitunguru gihagije mu gihe ugiye guteka inyama. Ngiki igitunguru twamaze kugikata turakurikizaho no gukata puwaro nazo turagenda dukata duto duto. Waro nazo nkuko mubibona tumaze kuzikata turashyira ku kandi gasahani ku ruhande ibirungo byacu rwose turi kugenda tubitegura neza ndetse dukate na puwavuro nayo turayikenera muri iri funguro ryacu. Turayikatamo nayo duto duto. Rane, kaduteke, sibyo? Kaduteke. Kaduteke. Ni byiza ko mu gihe rwose ugiye guteka n'abana uba ugomba kubigisha bakazamenya guteka nyine hakiri kare ku buryo mu gihe uzaba wenda hari ibindi ugiyemo umwana adashobora kwicwa n'inzara kuko wamureze umukundisha guteka umukundisha umurimo w'igikoni uba ugomba kumwereka uburyo bitegurwa hanyuma akazakura abizi. Yego kandi iyo umwana abonye ifunguro mugiye kurya ari we waryiteguriye bimutera kugira apeti ya rya funguro akumva araryoheye kuko avuga ati ni mama wantekeye ibiryo biryoshye. Na puwavuro rero twamaze kuyikata turakurikizaho inyanya ndaje mbereke uburyo tuzitegura. Inyanya rero nakubwiye ko tugiye gutegura isosi yayo bityo rero kugira ngo tuyibone ushobora gukoresha akamashini kazisya ukazisya ku buryo ubona ko ari isosi ya za nyanya ariko kubera ko hari igihe umuntu aba atayifite twakoresheje ubu buryo bwo gukoresha rafe za nyanya tuzirafe ku buryo tuza kubonamo isosi yazo. Nk'uko uri kuyibona uko urunyanya turapa hasi haraboneka ya sosi nk'uko wakoresha nyine paswari cyangwa se blender rwa runyanya ukarusya. Rero turakoresha ubu buryo bwo gukoresha rape kugira ngo za nyanya tuzisye. Icyo dushaka ni isosi yayo.
Kubera ko rero turi buze gukoreshamo na tomato paste cyangwa se ya sauce tomate yakozwe mu ruganda, ntabwo inyanya turi buze gukenera nyinshi. Izi ngizi zira zihagije bitewe na rya funguro tugiye gutegura uko ringana. Ibirungo rero byose turabifite. Dufite poivro, dufite poireau, dufite igitunguru gitukura ndetse na za nyanya ziseye. Mu kanya turajya kureba uburyo za nyama zamaze kumera kugira ngo dukomeze dutegure ifunguro ryacu. Twageze rero mu gikoni tumaze gutunganya bya birungo, twategereje akanya naberetse aho inyama zari zigeze. Urabona ko aho zigeze ahangaha ya sosi iri hafi gukamamo, ikigaragaza ko n'inyama zamaze gushya. Ushobora gufata ifoni ukajomba ukumva ko za nyama zahiye. Reba hano ziba zahiye. Icyo dukurikizaho ni iki rero? Turakurikizaho gufata za nyama tuzikure mu isosi, tuzikure mu isosi, tuzireke zumuke. Hariya ndazimije, turazikura rero muri ya sosi yazo nako muri wa mufa, kuko iyi bitarayo isosi ni iyo mu mufa, nta kirungo turashyiramo. Tuzishyire ku isahani ku ruhande. Urabona ko umufa usigaramo ni mukeya. Nkamara kubwira nti turazitogosa n'amazi make. Urabona ko tuzishyire ku isahani ku ruhande, turareka za nyama zumuke. Yes. Icyo dukora ni iki rero? Turafata isafuriya yindi ku ruhande, iyi turaba tuyiteruyeho. Dufate indi ku ruhande, ducane. Hanyuma nitumara gucana dushyiremo amavuta, amavuta make, tureke ya mavuta ashya. Amavuta rero iyo amaze gushya tubanzamo za nyama twabanje gutogosa, nizo tubanza muri ya mavuta. Baziteye muri wa mufa, turareka zirumuka, turazibanzamo rero muri ya mavuta tubange. Mo ugapfundikira kugira ngo zinze guhindura ibara cyangwa se irangi. Ngiye menyutamo ureba ko zidafurira. Aha, ibara turabona ko zahinduye ibara cyangwa se zahinduye irangi. Aha rero turatangira gushyiramo bya birungo duhereye ku bitunguru. Ibitunguru tugabishyiramo bitukura, hanyuma dushyiremo puwaro, dushyiremo na puwavuro, ibi ngibi ni byo duheraho. Urabona ko ukunda sereri muri iri funguro washyiramo cyangwa se ibindi birungo by'umwimerere muri fureshi nyine bitangije mu nganda. Turakomeza tuvange bya birungo byacu nabyo bibanze bifate amavuta, bifate ku mavuta. Twongere dupfundikire, tutegereze akanya gato. Nyatupfundura, urabona ko bya birungo nabyo byamaze gufata amavuta, ntabwo utegereza ko bishya cyane. Urabizi ko puwavuro, igitunguru ni ibirungo biba bitagomba gushya cyane kugira ngo intungamubiri zose tuze kuzifata muri ya mafunguro. Turashyiramo za nyanya twaseye ngo dukurikizaho, cyangwa se wa musosi w'inyanya twateguye. Aha, iyo umaze kwishyiramo rero urongera ugapfundikira ugategereza ko bihindura.
maso bamaze gushiramo ubirebye ku maso sahiza nyanya no kumuhumuro nizere ko umuhumuro namwe uri kubageraho aho muri hose hano rwose ifungure bitangiye guhumura cyo dukurikizaho turashyiramo na ya tomato paste cyangwa se ya sauce tomate kubera ko twashyizemo inyanya iyi ngiyi iraba ihagije ntabwo tuyishyiramo yose iriya iraba ihagije dukomeze tuvange ku buryo ubona ko rwose ya nyama yahinduye ibara mu gikoni niko bigenda ugomba kwitwararika kugira ngo udashya utamena cyangwa se mushiririza nkuko muri kubibona urabona ko izi nyama ziri kugenda zihindura ibara ziri kugenda zihindura ibara bitewe na cya kirungo cy'inyanya tumaze gushyiramo icyo twakwita tomato paste nta gutinda rero tugiye kwita dushyiramo ya mizuzu cyangwa se imishaba ngiye ko ari inyama zirimo imishaba tugiye kwiga gutegura kuri uyu munsi bitewe n'uko inyama zingana urashyiramo imishaba mike kuri za nyama cyangwa bitewe n'icyo ukunda ushobora gukunda imishaba myinshi inyama nyinshi biraterwa n'icyo ukunda tumaze kuyishyiramo rero turongeramo umufa abizi ko twateguye umufa ku ruhande turashyiramo muke ntabwo tuwushyiramo wose yes hanyuma ifunguro riba rihumura rwose rimeze neza cyane rebe turakomeza tugende tuvanga kugeza ibyo ubonye ko byamaze gufata irange utatandukanya umushaba ndetse n'inyama ifunguro riba risa neza cyane no kuryoha rero buriya niko biri buze kuba bimeze hanyuma n'ibishya turakurikizaho kwarura dutegurire abo twateguriye cyangwa se nawe wibereye mu rugo urushaho kuryoherwa ifunguro ryacu rero dore uko rimeze ngira ngo ku muntu tutatangiranye wabasha gutandukanya inyama n'umuzuzu uwo ari wo hano rwose wemerewe no kubanza kumva uko ryafunguro rimeze kugira ngo wumve ko n'umunyu ari uwo yes turazimya hanyuma twarure mu isorori ifunguro ryacu ahangaha rwose ubundi nta n'ubundi burisho ukenera kuko uburisho burimo ku bantu bakunda inyama hano rwose baba bashyizwe igorora ubundi nkababwira nti karibu ku meza twavuye mu gikoni rero twageze ku meza karibu ku meza niko mbabwira urabona ko mu isorori dufite inyama zirimo imizuzu cyangwa se imizuzu irimo inyama biraterwa n'uko wabyita ariko mwabonye uburyo tuyitegura ko ari ifunguro ritagoranye gutegura ifunguro kandi ridakenera ubundi burisho reka rero dutegura ameza ku buryo uyabona avuga ati mbega meza meza muri komantere nsubiriremo wandika uti mbega meza meza ubundi dukurikizaho rwose kuza kuryoherwa urabona ko umuntu tutatangiranye video yavuga ati mbega meza ariho inyama nyinshi kandi murabizi ko ari inyama twateguranye n'imizuzu karibu rero ku meza babwira nti mureke rwose turyoherwe
Murabizi ko gahunda ari ukubanza kumva uko bimeze rya somo mukunda muri benshi yo kumva uko rya funguro rimeze. Funguro riryoshye. Inyama iba yahiye yahwanye umususu nawo umeze neza cyane. Ukarya kugeza ubundi ibi ngibi birya uhera ku ruhande. Uhera ku ruhande kugeza isahani yose uyirangije. Reka mbashimire cyane rero mwese twabonye mu gutegura ifunguro rya none mwabonye ko bitaguye kandi ugategura ifunguro riryoshye. Ugusuye wamutegurira rifungura akavuga ati nzagaruka n'ubutaha cyangwa se unyigishe uko bariteka. Ushobora kuyituma linki ukamusharinga uburyo bategura inyama zirimo imizuzu kandi akishima cyane akanagushimira cyangwa se nawe mu rugo ukajya uritegura ukaryoherwa. Mbashimire mbifuriza kugira umusatsi mwiza mukoresha Sontax ndetse na Shazane. Ni umusatsi mwiza cyangwa se umusatsi umeze neza cyane wakoresheje vitamine yitwa Sontax ukayikoresha uyisiga ku ruhu aho umusatsi utereye ugakoresha n'amavuta yitwa Shazane byose biragendana kugira ngo ubashe kugira umusatsi mwiza cyane. Ndabashyiraho nimero kugira ngo muzahamagare Mukabunani Alphonsine aho uri hose ayo mavuta ndetse na vitamine byakugezeho kandi ku giciro cyiza cyane. Ndabashimiye mbifurije kugira ibihe byiza no kugira appetit.